bari banjije baranize imana yamfasha ndabana natabawo inzu abavuga ngo ni yase uwo mukecu baramwibye imyenda yose bayimaze muri amukecu nyuma yiwanje ngo ni inzu yase no abajura na abajura abajura ngo nakorwa iki kugira ngo abajura bagire cyeko barasaka bice kabamara baratuzengereje aba basore babiri mureba nibo bamaze gutabwa muri yombi n'abaturage mu kagari kanyamabuye nta kindi bakeko usibye kwiba amafaranga 75,000 icupa rya gaze ndetse na radio gusa ku ruhande rwabo bahakana ikijyanye n'ubujura bakekwaho bakavuga kahubwo ngo bakubiswe ndetse bikabaviramo imvune bico basaba ko bakabaye bavuzwa naho ngo ubujura bakekwaho baba babeshyerwa bafashwe mu masaha 7 za nijoro bavuga yuko nibye gaze na radio wowe icyo wemera wibye niki jewe nago nigeze niba kuko nago mbyemera kuko uyu mugabo twari kumwe nijoro twasangiye inzoga yanumye inzoga jewe nkorera ahantu kuri botike yantumaga inzoga nkazimuzanira naje gusenda njya kuryama iwe ndyamye nibwo yavuze yuko radio yabuze bambyukije barangije bahita banzirikaho gaze ntago gaze wemera ko yibye ya wowe bakwitana banyita Nsengera Jerome wafashwe ngo wibye ya ntago nibye ndakugendekeye bite baje kundeba mu rugo baravuga ngo umuhungu wibye ngo turaziranye noneho barambwa ati dufashe kumuhiga turebe ko twamubona ndabafasha barangije banzana mu rugo baramvunagura nekunose bangize barambwira ngo byose ngo mbibahe nta kintu nge banambonanye no mu nzu bansanzemo nta kintu babonyemo uyu nguyu se yashyiraga inzoga uyu nguyu dufashe nashyiraga inzoga bapi ni twakize imana Pierre uyu mugabo yaje mu rugo ngo akurikiye umwana w'umukobwa ngo niwe baziranye kuko ntabwo ari n'ubwa mbere ubwo yarageze mu gipangu kuva nageramo noneho birangira uyu nkubwiye ati ko nzi ko ukora kuri botike aka kanya wajya ukanzanira inzoga arayizana birangira amaze kuyizana akimara kuyizana uyu nayo ndyamye maze ndyamye njyewe umukobwa ye araza arambwira ati Peter ko waryamye udakinze kandi bakaba ari kukwiba birangira uyu ari gutanga radio ari gusohora radio saa 7:40 ndabyibuka birangira akisimana Peter birangira uyu nguyu birangira uyu nguyu afashwe n'umutipu utuye haruguru y'iwanjye noneho uyu nguyu yatangaga radio kuko amaze gutanga radio ninjye bari ninjye bibye none usanzwe ko mwaba kubise se abaturage bake ko bujura ko mwaba kwanye kuva saa 7 kuva saa 7 bari kumbwa ngo bagiye kwitabara twarwanye kuva saa 7 ntabwo muri buncike ndamubwira ati umva rero mbabwire igihe mwahereye ntabwo muri buncike ubundi ikibazo cy'umutekano cyari gihagaze gute twamuhamagaye telefone yanga kwitaba banze kudukubitagura ngo batuvunagure ngo twemere ibyabo ku mbaraga noneho bazanaga imihini n'inyundo dore niho ubona ibi byose bagiye babidukubita nta kintu na kimwe ngiye bamfatanye uyu nguyu ikintu yadukoreye uyu nguyu yatubwiye ahantu muzigure uyu yatubwiye ahantu muzigure uyu yatubwiye yari radiyo na furashe n'amafaranga 70,000 yansize munsi ya radiyo noneho birangira uyu nguyu atubwira ko uyu nguyu ariwe uzahantu umuziguri uyatujyana ku bipangu bitatu turi abagabo batanu mu gipangu tubamo turagenda mu bipangu byose umva se banza utuze bati noneho birangira uyu nguyu ngo ari kutukwereka ngo umuntu witwa Manudi ngo niwe ufite uwo muzigo ngo Manudi mubyibwe n'ibihe byagarutse nta na kimwe uretse igaze namufatanye agiye kwireza igipangu ubwo ibyo ubura ni ibiki ni radiyo yanjye na furashe n'amafaranga 70,000 nta kindi ko mwabakomerekeje se burabasha kubavuza nabakomerekeje se batankomerekeje igihe bankubitiye aba bantu twarwanye kuva saa 7 aba twarwanye kuva saa 7 mbese mwagiye ntabwo mwahamagaye abanyerondo bahamagaye umuntu arangije umutekano sama bamuhamagaye telefoni ye bwa mbere yanga gucamo yanga kuyifata birangira nyuma viye ariwe mbera mu gipangu agira ati aho n'ubundi burakeye tujye kureba sama yazanye n'umuhoro
Urawufite? Bazanye? Wazanye? Usanzwe wibase wundi? Oya ntago niba nje nkora kundagara. Ukora ibijyanye n'iki? Ni umukarani. Wowe musanzwe ukora iki? Njyewe nkora kuri boteke, nkora n'undi mucuruzi dukorana, nkora n'umuntu ucuruza. N'abantu baratuza. Ntabwo turibe. Mutuye mu kahe kagari hano? Hano aka Kanyamabuye. N'abaturage baratuza. Badusobanura. Abaturage batuye muri aka gace bavuga ko bahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano muke baterwa n'ibi bisambo, dore ko hari n'abahatakariza ubuzima. Fata neza! Bari banjije baranize Imana iramfasha ndabana natabawe inzu abavuga ngo ni yase uwo mukecuru baramwibye imyenda yose bayimaze muri amukecuru nyuma yiwanje ngo ni inzu yase no abajura na abajura n'abajura nakorwa iki kugira ngo abajura bagire cyeko barasa kabice kabamara baratuzengereje nanjye ndi mu nzu baradufungiranye baraza bakibanye bagafungirana abantu bakibanye abantu za kwiba abantu gasikaro bateze bagira ikibazo cy'abaturage ubone iki kibazo cy'ubujura cyake mu kagite abayobozi batube hafi umuntu abitabaza babone umuntu abitabaza ubuyobozi niwe abubone Nibyo narenza bafite ikibazo. Aba bajura bafite ikibazo aha mu mudugudu baratwiba na munzu badusanga amaje bundi baraje bakubita igiti kwidirisha ryiwanje. Aho nari ndyamye mwindani ntago bigeze bongera kugira ngo bakubite. Baratuzengeje kere ko wabashyira mu iwese akabica akabamara. Nicyo kintu cyabishobora. Ariko aba bajura mwabakubise. Aba bajura baraye barwana n'umuntu bibye twebwe baraducitse ye tubabona twebwe twabica. Kuko natwe badufashe batwica. Baratwiba cyane papi. Ntabwo muzi ko kwiba nari cyase. Ababikoze ntabwo tubazi nyir'uburakari niwe warakajwe nuko bamwibye ariko kwihana ni ikosa ariko baratuzengereje pe. Bamaze kwica abantu benshi mu Gatsata bari kumara abaturage. Ese wowe ntabwo ubizi papi. Ntabwo ubizi hamaje gupfa abantu barenze batatu mu mwaka umwe ubwo wowe urabyumva gute? Reba nkanjye ubu ngubu ni mugoroba barenze batatu ejo bundi biciye umuntu muri iri shyamba rya Jari ejo bundi biciye umuntu hano Kanyonyomba kunuza kuri sitasiyo abo se abantu bapfuye munuza mu mezi abiri none se ubwo wowe ibyo bisamba ari wowe wabikorera iki rero iyo bifashe nka kuriya bikakurwanya nawe uritabara nk'umuturage kuko bagendana ibyuma bakica abantu Sawa sawa. Nakibabaje nko kubona umuntu yibwa n'abantu anazi. Aba umuntu aranabazi. Birababaje pe. Basanzwe bakora iki subundi? Ntabwo njye nanze akazi bakora ngo umwe ngo ni umuzere ngo ni imbogo. Ni inzere. Batanoze? Karame. Tubwire ngo bije bari abakora iki ubusanzwe. Ni ibisambo byaratuzengereje ni ibibobo biraho ngo babyirwa bimwe itabi. Umukuru w'uyu mudugudu nawe avuga ko ubwiyongere bw'ibisambo ngo ari ikibazo kibugarije koko ariko agashimangira ko hari ingamba bafashe nk'ubuyobozi nitwa twagira umukiza Leonari nyobora umudugudu witwa Uwagatovu hano mu kagari ka Nyamabuye Uwagatovu mu kahe kagari ka Nyamabuye murenge wa Gatsata hanyuma mwashaka kumbaza iki kintu urongererwa umutekano uhagaze ute nyirizina umutekano muri rusange ubundi wari mwiza uretse ikibazo cy'abajura nyine batajya babura mu mujyi urabizi ariko tugerageza kubarwanya nk'uko mubibonye nyine twabafashe none rero n'inzego z'umutekano tugafatanya ariko muri rusange ntabwo ngo umutekano uhagaze nabi ariko abajura bo baratuzengereje ngo mu gihe cy'ukwezi mu mezi abiri yikurikiranye hamaze gupfa abantu batatu bishwe n'ibisambo nibyo muri mudugudu ntabwo ari byo ko ntayo makuru ntayo mfite ngewe keretse wenda mu kagari bigeze kubafata haruguru iriya muri za Jari Aya makuru ntabwo nayakurikiranye cyane. Hagiye gukorwa iki kugira ngo hirindwe ubujura nk'ubu kuba uyu muturage we yarwanye n'ibi bisambo kuva saa saba z'ijoro kugeza aya masaha ni saa mbiri za mu gitondo bavuga ko habaye uburangare mu kubatabara ntiyababeshye. Nta burangare bwabaye kuko ntabwo yiza dutabaza. Dufite abanyerondo, dufite komite y'umudugudu y'abayadutabaje tuba twamutabaye kandi yadutabarije mu gitondo niho twagiyeyo ahubwo we yabanje kwikorera ibye. Yaje kwikora wenda mu bushakashatsi bwe kwa niko nabivuga. Naba twebwe ntabwo tutabaje mu gitondo mu rukerera, abaje tutari nitwe niho twagiriyeyo. Murasaba icyo abaturage mu rwego rwo kwirinda kwihanira, mu rwego rwo kugira ngo bwo hagaruke ituze ubwo bujura ku ruhande rw'ubuyobozi bwo hagiye gukorwa iki? Mu busanzwe kujya mu bujura bwabanuke ni ugutangira amakuru ku gihe. Abajura nk'abariya bacumbika mu ngo z'abantu. Aba bacumbikira rero rimwe na rimwe usanga nabo
sinzi ko umuntu yavuga yatagira ntago twabashinje kuri bo bacumbi cyako abajura bo barezi ni benshi tugira tubavumbura kuriya batwihishamo barabaturutse hano barabaturutse ahandi byose ni uruvanga vangirwa rw'abantu baba mu mujyanga baba muzakomeza mu birebere gutyo gusa cyangwa hari ingamba ingamba zetu tunazisangamwa ahubwo twasanga we dukora irondo bya buri munsi dutangira amakuru kugenda batwagira tubabwira ngo bajye tubinyesha abajura baherere nabo bakeka bose kugira ngo tubatange mu raporo baze babafate ko n'undi bajya babafata twatanze mu raporo tutabonye no kubafatira kuriya mu cyuho nabo dutanze amakuru n'ubundi barabatwara bakajya kubafunga ubwo twakoraga iyi nkuru inzego z'umutekano zirimo polisi abanyerondo ndetse n'imodoka ishinzwe umutekano y'umurenge wa Gatsata yari yamaze kugera ahabereye kino kibazo kubw'amahirwe yaba babajura ndetse n'uyuvuga ko yibwe nta n'umwe wigeze ahatakariza ubuzima usibye kuba bose bakomerekezanyije BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.